Yesu we! Bruce Melody started following you. I can't believe. Bruce Melody aramfollowinze. Mana we, ndasaze, ndasaze, mana we, ndasaze, ndasaze. Bruce Melody! Bruce Melody started following me. I can't believe it. I can't believe, ma. Ndasaze. Reka imyenda nishaka gijugunye, ndasaze. Ndasaze, guys. Yeah. Bruce Melody. Bruce Melody started following me. Yeah. Yes way. Guys, ibi bintu ntabwo nari nzi ko bikiba mu Rwanda, aho icyamamare gishobora kwifata kikayagara. Nduzi ko ari ukuyagara pe. Ha, kuri uyu munsi mbazaniye uwo bita Benda, General Benda. Ha, kanakumira rwose wa. Ku munsi wo kuri 4 z'ukwa 4, uyu muhungu yakoze amabara ndumirwa. None rero guys, ntabwo nabura kubibabwira ku karubanda. Ah, uyu mubyinnyi umaze kubaka izina ku mbuga nkoranyambaga, General Benda, rwose rwose yakuyemo imyenda ku karubanda, yishimira yuko Bruce Melody yinjiye mu mubare w'abamukurikira ku rukuta rwe rwa Instagram pe. Ntabwo mbeshya. Ni mubyibonera se? Ahubwo yari ari mu rugo iwe yibereye online, yagiye kubonabona ati: "Bruce Melody started to follow you." Ha, uyu musore yashyize hanze amashusho asohoka mu nzu iwe, azenguruka aho atuye, yiruka mu byishimo bikomeye. Hari aho yageze akuramo imyenda yose kuva hejuru kugeza hasi n'inkweto, asigarana akenda k'imbere gusa ku karubanda, mu rwego rwo kwishimira ko Bruce Melody yatangiye kumufollowinga ku rubuga rwe rwa Instagram. Mu kiganiro yagiranye n'Igihe, General Benda yavuze ko ari ibintu byamutunguye cyane, aho yagize ati: "Rero buriya Abanyarwanda hari ukuntu twiyumva. Njye nakuze nkunda Bruce Melody, rero ntabwo yari kwinjira ku rutonde rw'abankurikira ngo mbure kubyishimira." Uyu mubyinnyi wacu rero, General Benda, wari uherutse kugaragara ari gusangira n'uyu musitari Bruce Melody, yavuze ko bitari inshuro imwe bahuye. Icyakora ngo bitewe n'ibyishimo yari afite, ntabwo yabonye uko amubaza impamvu atamufollowinga kuri Instagram. Gusa uyu General Benda ni umwe mu babyinnyi beza kandi bashoboye pe, aho turabizi, ariko ibintu aba yadukoreye ni amajabu pe. My baby, sans mentir, numva no kudraga ibihe byose ntibisanzwe aho bigezeje, numva ngomba gusa ayiwe gukunda cyane nkaho. Aha ngo uyu ni umwe mu bakobwa Benda yishimiye ubu bameranye neza. Ngira ngo wenda ahari ni uko bose ari ababyinnyi babizi. Gusa hari amakuru aherutse gusakara y'uko batakiri kumwe, gusa ntawe ubizi da. Ariko kanda subscribe kugira ngo aya makuru nasohoka uzabe uwa mbere mu kuyamenya. Muramubona neza cyane uyu muhungu wacu avuye mu gitaramo cyari cyabereye Kenya, nawe yari mu bagombaga kubyina. Monday, we start off tame. Tuesday, we keep it classy. Wednesday, we let loose a little. Aha noneho ndagira ngo mbereke neza ahangaha buri munsi yawugeneye umwambaro wawo, iPhone ndetse n'imodoka. Bakobwa rero, General Benda nta kintu yabamarira pe, mwicirize ubusaba, niyo nama mbagiriye. Na Eric yabaye Sandra, yeah. Uko niko mbyumva. Yes, wakoze kubana nanjye Sugira Bertrand. Nyabuneka ntugende udakanze subscribe no kunzogera. Nurangiza ujye no muri comment utubwire ukuntu uyu mubyinnyi wacu umubonye. Niba kandi ari n'umufana wawe, ugire icyo umuvugaho pe. Mwakoze. Ni wanendeka. Simon, Papson ndetse na Pazoyi.